ngiye kwasoza inshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho mirere muje zitandukanye z'isi yose. Ndabifuriza guhirwa, ndabifuriza guhamukaronga, ndabifuriza ibyiza byose n'amahoro y'Imana. Nizere ko mumeze neza. Rero ni Pilot Rwanda bageza amakuru imyidagaduro. Ni butarakara subscribe, like, share yabikore kugira ngo dukomeze tubane gatanu kuri gatanu. Tudatinze rero nkuko nakomeje kugira mbibagezaho, Miss Rwanda 2022 Ikamba ryabonye nyiraryo, ibintu byagiwa ndabaga nkuko mu mateka y'u Rwanda byagenze. Uwitwa Juti Divine Muheto yabonye ibihembo bitandukanye nyuma yo kwegukana Ikamba riruta yandi y'ubwiza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Juti Divine Muheto rero ubu tugiyegoroka ku bihembo yahawe nyuma yo kwegukana Ikamba rya Miss Rwanda 2022. Tugaruke ku magambo yabo mu muryango we bavuze ndetse na ubwe ibyo yivugiye. Reka duhere ku byo yivugiye, tuvuge ibihembo agiye guhabwa ndetse tunakomeze tugaruka ku byabo mu muryango we batangaje nyuma yuko uyu mwari w'umukobwa yegukanye Ikamba riruta yandi. Muheto ni izina ryavuzwe cyane mu myidagaduro mu Rwanda mu gihe irushanwa rya Miss Rwanda 2022 ryatangiraga. Uhereye ubwo Miss Mutesi Jolly yatangiraga, yatangiraga ubwiza bwe bigakurura impaka nyinshi ku mbuga nkoranyambaga. Abakunze uyu mukobwa n'abataramukunze bose ntibabyumvikanagaho, ndetse rimwe na rimwe bigarura impaka zose zerekezaga kuri Jolly, bavuga ko ibyo yakoze nk'umwe mu bari bagize akanama nyimuramaka bitari byo. Uyu mukobwa wegukanye Ikamba rya Miss Rwanda 2022 yavuze ko yari yiteguye, ndetse ko ibyo yabonye yarabyiteze kuko byari ukuri ijana ku ijana. Inshuti Muheto abaye nyaminga utowe mu bihe byiza kuko COVID-19 yagenjije make. Yabwiye itangazamakuru ko yishimiye kwegukana Ikamba rya Nyaminga y'u Rwanda 2022, avuga ko ashimira Imana yamushoboje muri uru rugendo. Yavuze kandi ko yinjiye muri Miss Rwanda afite icyizere. Miss Inshuti Divine Muheto yashimye abantu bose bamutoye, avuga ko mu gihe cy'umwaka agiye kumara Ikamba azakorana n'ubuyobozi bwa Miss Rwanda, ashima bagenzi be bari bahatanye. Reka ngaruke rero ku bihembo uyu mwari w'umukobwa mwiza cyane uruta abandi muri uyu mwaka agiye guhabwa, akaba ari Divine Muheto, ndetse n'ibyo yahawe. Inshuti Divine Muheto yahawe imodoka nshya yo mu bwoko bwa Hyundai bwitwa Hyundai Venue ya Hyundai Creta 2022 itangwa na Hyundai Rwanda. Abantu benshi bibajije impamvu iyi modoka tayiherewe hariya, abantu baratungurwa kuko twe dusanzwe tuzi ko umukobwa rwose bamuhako nacyo akayijyamo akanayatsa akareba niba yaka amafoto agafatwa, mbese bikaba ari ibirori bidasanzwe. Abo muri Hyundai rero batangaje ko ni ukuvuga ngo perezida wa Rayon Sports akaba ari nawe uyobora Hyundai Rwanda akaba yatangaje ko uyu mukobwa bamwakiye mu ba nubashya nyine, ni ukuvuga ngo mubatunze Hyundai Creta 2022 nyine, bakamubwira ko agomba kujya kuyifata bitarenze icyumweru. Ni ukuvuga ko rero imodoka ngo bahisemo kuyitanga mu buryo butandukanye n'uburyo bayitangagamo. Igihembo cya kabiri buri kwezi azajya ahembwa 800,000 by'amafaranga y'u Rwanda azatangwa na Miss Rwanda Organization. Ni ukuvuga ko mu mwaka azamaranira Ikamba azahembwa 990,600. Yahawe buruse yo kwiga muri kaminuza ya Kigali, kandi nk'uko twabibonye uyu mukobwa mu by'ukuri ntabwo yari yagatangiye kaminuza, ahubwo nibwo yari akirangiza amashuri yisumbuye. Umushinga we uzaterwa inkunga na Africa Improved Food. Ni mu rwego rwo gushimangira ubwiza bufite intego, aho umukobwa afasha mu guhindura sosiyete. Azahabwa lisansi umwaka wose izatangwa na Mirez Petroleum. Ni ukuvuga ngo ntazigera agura lisansi muri uyu mwaka wose agiye kumarana Ikamba. Internet y'umwaka wose azahabwa na Copa Telecom. Mu gihe cy'umwaka azajya tunganyirizwa imisatsi. Mu gihe cy'umwaka bizakorwa na Keza Salon. Gusigwa ibirungo by'ubwiza makeup
bizakorwa na Celine Dar mu gihe cy'umwaka wose. Ajya yumva akeneye gukora ka makeup azajya gera kuri Celine Dar, najya yumva ashaka gukoresha umusazi ajye muri Keza Salon kubuntu. Yemerewe kandi kuba mu mpera z'icyumweru we n'umuryango we batembera muri Golden Trip la Paris Nyamata mu gihe cy'umwaka wose. Nubwo ngo buri weekend arabyemerewe kuba we n'umuryango we basohokera muri la Paris Nyamata. Afite kandi office y'ubuntu yo gukoreramo kwa Makuza Peace Plaza, M Peace Plaza muri Kigali mu mujyi rwagati, bamuhaye office y'ubuntu iyo cy'umwaka nayo ubwayo ifite agaciro k'amafaranga menshi y'abanyarwanda. Mu gihe cy'umwaka umwe rero azambikwa na Ian Correction, ni ukuvuga ngo umwaka wose azambikwa na Ian Correction. Ikindi gihembo ni ugukoresha ubugenzuzi bw'amenyo ye mu gihe cy'umwaka wose abifashijwemo na Diamond Smile Dental Clinic. Ibyo ni ibihembo rero bifite agaciro kama miliyoni nk'uko mwabyumvishe azamarana uyu mwaka wose, ngira ngo mwumva ko ari ibihembo byinshi kandi byiza cyane. Tugiye kugaruka rero kubyo abo mu muryango wa Muheto batangaje ubwo Muheto yambikwaga iri kamba ry'ubwiza no mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tubigarukeho cyane cyane mu bari bitabiriye uyu muhango. Umuryango wa Miss Muheto Nshuti Divine wasazwe n'ibyishimo nyuma yuko umukobwa wawe yambizwe ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda wa 2022 azamarada umwaka. Mu rukerera rwo kuri iki cyumweru nibwo Muheto w'imyaka 18 yahize abakobwa 19 bari bahatanye ikamba rya Miss Rwanda. Byari ibyishimo bidasanzwe ku muryango w'inshuti abo bakoranye ndetse n'abafana muri rusange nyuma yo gutangazwa nk'uwegukanye iri kamba. Mu kiganiro n'itangazamakuru abo mu muryango we bavuze ko banejejwe bikomeye no kuba umukobwa wabo yambiswe ikamba nyuma y'urugendo rukomeye rwo guhatanira iri kamba yanyuzemo. Se wabo wari witabiriye ibi birori byabereye ku Ntare Conference Arena yavuze ko anejejwe no kuba umukobwa watwaye ikamba kuko mbere yasaga n'utabyumva none abigezeho. Ati biradushimishije cyane, uyu ni umwana twafanye kuva atangira, ntabwo twari tubyizeye ariko Imana irabikoze. Mbere byabanje kugorana kuko we nabwo yabishakaga ariko dukomeza kumubwira ngo bikore bigeraho arabikora. Mu minsi ya mbere byasaga nkaho bigoranye ariko ubwoba bugenda bushira bigeraho aratubwira ngo mundeke ndwane intambara yanjye ubu ngiye kubikora none koko abigezeho turashima Imana. Ibi abifuje na nyirasenge wavuze ko banezerewe cyane kuba umukobwa wabo yatwaye ikamba nyuma yo guhangana n'abandi bakobwa batoroshye mu bwiza, ubumenyi n'umuco. Ati twanezerewe cyane kuko kubona ikamba mu bana bangana kuriya basa kuriya mwabonye namwe ntabwo byoroshye ariko ni ibintu by'igiciro kandi byasabye ubuhanga, ubwenge n'ubushishozi. Usibye abo mu muryango we kandi muyoboke Alex wa umuyobozi we mu Ishusho Limited yavuze ko abanyarwanda bakoze igikwiriye. Yagize ati abanyarwanda bari bazi ubwenge barabirebaga kuva ku munsi wa mbere. Ubu ndishimye cyane uriya mwana afite icyo avuze ku bakobwa b'abanyarwanda kazi bose bagire icyizere. Muheto yatoranyijwe nk'uhiga abandi 19 uburanga, ubwenge n'umuco. Yabaye Nyampinga wa 12 watowe mu mateka y'irushanwa ku butaka bw'u Rwanda. Ngira ngo murabyumvira neza ko Muheto mu by'ukuri aho umuryango we nabo bishimiye bikomeye cyane ko umukobwa wabo yegukanye ikamba rya Miss Rwanda, ndetse Muheto rwose akaba ikamba aryegukanye ahiza abakobwa 19 bari bafite byinshi rwose nabo barishisha kugira ngo batware iri kamba. Ariko mu by'ukuri
hari akantu yabarushijeho kandi mu byukuri Muheto ni mwiza, Muheto ni mwiza nta wubishidikanyaho kuva kuri minister Gatabazi yaramushyigikiye kugera ku bantu bo hasi bavuga bati uyu mwana ni ukwiye kuba Miss Rwanda. Nyinshimishwa no kubona Miss Rwanda mwiza atorwa, nibyo binshimisha kuko kabisa n'amahanga iyo tuyabwiye ati reba Miss Rwanda bamenya ku Rwanda rufite abari beza. Ari Pilot Rwanda rero nibisanzwe mu kuri cyane amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'imikino ndetse n'andi menshi utasanga ahandi. Komeza ubane nanjye rero ukanda like, subscribe na share, ubundi dukomeze twibandire gatanu kuri gatanu bakunda cyane. Brace up.